السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نمشي سبحانه وتعالى نمشي فريزة نواتو محمد صلى الله عليه وسلم أما هورو نمجيشا دوكوميجي نجتابتاتو الملخص الفقهي نجتابوتي تدير منشامتي أما تجيكو أجاني نجتابتاتو جو السرام تكبا تجزمري كتاب الطهارة نجتابو تدير كبجاني نسوكو tukaba tura imiryango ibiri ngo dusoze uyu muryango kitabu tahara. Umuryango wacu uno munsi ni babun fi ahkami izalati najasa. Umuryango utubwira amategeko ajyanye no gusukura ahantu tugiye gusarira ndetse n'imyambaro. Ubundi izalatu najasa ni ukuvanaho umwanda. مثلا أهل في بصارير هرم زرانوكي كان بسمعنا يا هنياي كلا جبوبة كوها سكورة نتوكيت وإزالة النجاس. فكما أنه مطلوب من المسلم أن يكون طاهرا من الحدث إذا أراد الصلاة، فكذلك مطلوب منه طهارة البدن والثوب والبقعة من النجاسة. ubundi iyo tugiye gukora isala Allah subhanahu wa ta'ala yadutegetse yuko tugomba kuba dusukuye, yuko tugomba gukora isuku, yuko umuntu agomba gutawaza mbere yuko akora ibada. Ndetse ni nako kuntu Allah subhanahu wa ta'ala matlubun minhu taharatul badani, niko kuntu umuntu agomba no kugira isuku y'umubiri. Wa thawbi, ndetse n'imyambaro, imyambaro igomba kuba isukuye, ndetse n'umuntu agomba kuba afite isuku. Wal buq'ati, ndetse n'ahantu agiye gusarira. Minan najasa, hagomba kuba nta mwanda hafite, nk'ukuntu Allah subhanahu wa ta'ala yavuze muri suratul mudaththir وثيابك فطهر. الله سبحانه وتعالى يتجد سمته محمد صلى الله عليه وسلم إجيه يتان جراد وقر عبادة الله سبحانه تمجنه وثيابك فطهر لتني نعمر ياوي ويسكوري. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم المرأة بغسل دم الحيض من ثوبها. Nanone Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yategetse umwe mu badamu wari uvuye mu mihango, igihe amaraso yari amaze kujya ku mwambaro we, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amubwira yuko n'imyambaro ye agomba kuyisukura, angatukumvamo yuko amaraso ni najisi cyangwa se amaraso ni umwanda uko yamera kose, yaba amaraso y'imihango cyangwa se y'inyamaswa. Nk'ukuntu Allah subhanahu wa ta'ala yabivuze muri surati al-Maida, uhillat cyangwa se hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wa lahmu al-khinzir. Allah subhanahu wa ta'ala tujya muri aya igaragara muri surati al-Maida, hurrimat alaykum al-maytah. Allah subhanahu wa ta'ala yabazirije kuba mwarya igipfishije inyamaswa. والدم دتنا مرسو اي آية الله سبحانه وتعالى لكتبير كيوكو امرسو اي نجس امرسو اي نجس يو يغويكو مغامبرو تيرا جيه نينغونغا يوكو مغامبرو كوغومبا كوزوا امرسو يو سي نجس يابا امرسو اي نماسكوا دتنا مرسو يابا وسيبجي يوكو اوامني bamwe bagaragaje yuko mu nyamaraso yaba atari menshi kiriya gihe ntacyo bitwaye,
akaza hukuma amategeko ajyanye mathala unafite igisebe akeneye gusari kiriya gihe turiya turazo cyangwa se amaraso ashobora kuba yajya ku mwambaro we kiriya gihe ntabwo byamwangiza iswala mukuntu Allah subhanahu wa ta'ala tujya gufataku Allah mastata'tum abantu bagomba gutinya Allah subhanahu wa ta'ala uko wabishoboye ariko amaraso abaye menshi مثلا amaraso yakumenetseho y'inyamaswa warurimo urabaga amaraso akujyaho kiriya gihe umwambaro wawe ubugomba kuwusukura iyo uje gusari ari amaraso akuriho kiriya gihe iswala yawe ntabwo yakirwa niyo mpamvu muri umuryango wacu ni umuryango turi berebere hamwe izaratu najasa gusukura imyambaro ahantu ndetse n'umubiri wacu mu gihe twaramuka dufite anajasa لما كان الأمر كذلك تطلب منا أن نلقي الضوء على هذا الموضوع وهو موضوع إزالة النجاسة عارضين لأهم أحكامه رجاء أن ينتفع بذلك من يقرأه من إخواننا المسلمين شيخ يتقل إتجتاوتي نما يهر مزق السبغاء نبسرام وتانكني yuko bategura igitabo kivuga kubijyanye n'aya mategeko ajyanye no gusukura imyambaro atubwira yuko walaqad kana alfuqaha rahimahumullahu ta'ala abamenyi muri rusange iyo bandika ibitabo byabo yaqiduna ni hadha almawdu'i baban khasan yasammunahu babun izalati najasa abamenyi iyo bandika ibitabo byabo cyane cyane ibitabo bya fiqhi bashiramo umuryango wihariye uyu muryango nta wundi bawita babun umuryango izalati najasa ujyanye no gusukura ndetse no koza ndetse no kuvanamo umwanda ahantu umuntu agiye gukora ibada ayu tatuhiru mawaridin najasa التي تطرأ على محل طاهر من الثياب والأواني والفرش والبكاع ونحوها بمجان واتشو وكوا وكوبيمو إسوكو إجان يمبري نمبري من الثياب إم يامبرو والأواني نبي كوريشو والفرش نبي ندي بكوريشو بيوسي بمزين يامبرو إم سوالا والبكاع لتنهانو هو ساررا ونحوها لتنبيندي والأصل الذي تزال به النجاسة هو الماء فهو الأصل في التطهير يترم ترفض أنها تصفورة أصل كما سيئت أمي مرمانا يفشيش مريم ينجوس الفابوز ناماز يمنا شاكا بكل سكو أقوم بكوا في تماز يمنا شاكا كوزا إميان بروي أقوم بكوا في تماز يمنا شاكا كسكورة أهانا يمساليرين agomba kuba afite amazi ariko ahangana nanone harimo uburyo bubiri bwa izalatu najasa bwo kuba umuntu yasukura ahantu agiye gusarira mbere na mbere hari ugusuka amazi ahantu agiye gusarira mathalan hari amaziranoki cyangwa se umuntu yahanyaye kiriya gihe ushobora kuba wazana indobo y'amazi ugasuka hahandi za nkari zikajya mu gitaka cyangwa se kuba wahasuka amazi amaziranoki ndetse n'inkari byose bikagenda kiriya gihe yitwa izalatu najasa cyangwa se kuba umuntu yafata igitiyo akaba yazana igitiyo cye agacukura cyangwa se akavanaho kiriya gitaka kiro iki amaziranoki ibi byombi bibiri byitwa izalatu najasa ariko uburyo bwiza bwo gukora iki gikorwa nk'uko nabitubwiye wal aslu huna tuzalu bihi najasa huwa alma ibikorwa cyangwa se igikoresho umuntu ashobora kuba yakwifashisha mu kuba yasukura umwambaro we ndetse n'ahantu ni amazi li anallaha wasafahu bidhalika kuko Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje yuko wayunazzilu alaykum minas samai ma'an yutahhirakum bihi Allah subhanahu wa ta'ala muri surati al-anfal أتجرى يوكو وينزل عليكم من السماء الله سبحانه وتعالى يمنوي أمازي متيرير ليطهركم به كجيرانغو ميفا شيشي مغو سكورا لتنو كي سكورا إني دليلي إغارة غزا يوكو يو أمنا شاكا بكورا إسوكو
cyangwa se gusukura igikoresho cya mbere cyangwa se ikintu cya mbere agomba kwifashisha n'amazi kuko Allah subhanahu wa ta'ala yatugaragarije yuko yatumanuriye amazi avuye mu kirere kandi ayo mazi impamvu yo kuyamanura ni yutahirakum bihi no kugira ngo mwisukure ndetse munasukure ibikoresho byanyu والنجاسة التي تجب إزالتها إما أن تكون على وجه الأرض وما اتصل بها من الحيطان والأحواض والصخور أهنغاها ننون يتجيب صخورا أهنغاها أمغاندا أشاقوا أن تكون على وجه الأرض أشاقوا واجه جرو جانغس أهانو كبتك أجيب سائرا ntabwo wazana umusala cyangwa se ikintu uri busarireho ugitereke hejuru y'amazirano kila kiragihe ibada yawe bifite ikibazo iyo ushaka gukora ibada mu gihe umwanda waba uri hejuru kiragihe fahadihi yakfi fi tatuhiraha ghuslatun wahidatun tadhhabu bi'aini najas iki gihe umwemera mana yoza aho hantu no musala mathalan cyangwa se n'ahantu umwanduri bigaragara kiriya gihe umuntu yoza inshuro imwe cyangwa se akaba yasuka amazi bimana annaha tugmaru bilmai bisabbihi alayha maratan wahida birahagije kuba umuntu yazana indobo cyangwa se ijerekani ririmo amazi cyangwa se ibirika agasuka hahandi hari umwanda haba ku mwambaro cyangwa se ku butaka kiragihe birahagije kuba yahasuka amazi ariko ari umwambaro ni byiza nanone kuba umuntu yagira gute yawutsira kugira ngo ishusho y'umwanda iveho ariko mu gihe cyaba ari yaba ari umwanda ufata ku buryo na hatari iguma ku mwambaro kiragihe nanone ikiba gisabwa kiragihe ni ukuvanaho uriya mwanda nanone ahangaha dalili itugaragariza yuko umuntu asuka amazi ku butaka cyangwa se ahantu hari najasa ni hadisi irimo imana muhammadin sallallahu alayhi wasallama li amrihi sallallahu alayhi wasallama bisubbi almai ala bawli al'arabi alladhi bana fi almasjidi kujya kirimo imana muhammad sallallahu alayhi wasallama hari umunyacyaro wigeze kuza anyara muri imwe mu nkingi y'umusigiti نتو محمد صلى الله عليه وسلم أما زكو بيبنا أبو صحابة بمي بشاكوا بموزا كنيارا بمي شاكوا بمي ركنا نتو ما بيبو نيراو بزراب جات ممريك أرانجز حاجة أرانجز يجو أرانو أرانجز كنيارا نتو محمد صلى الله عليه وسلم أما رابي صب الماء نتو محمد صلى الله عليه وسلم يتيجي زيوكو هغومبا بسوكوا أماز إنجيني دليل نجيهاميا itugaragariza yuko ahantu hari umwanda umuntu ashobora kuba yahasuka amazi mu gihe uriya mwanda ushobora kuba wamanuka mu gitaka munanyaye ahantu hari igitaka ku buryo yasuka amazi igitaka kikaba cyakurura ari amazi n'uriya mwanda kiriya gihe biba bihagije yuko hari ahantu hafite isuku ndetse n'uko umuntu hari ahantu agomba kuhasarira ariko arimo kuyisima ku buryo amazi adashobora kuba yagenda kiragiye nanone kuhasuka amazi ntabwo bihagije kuhasuka amazi ntabwo bihagije ahubwo umuntu aragira gute asuka amazi ariko nanone umwanda ukaba wasohoka ukagenda fa idha zalati bisubbi almai alayha aw bimai almatari annaziri aw aljari alayha kafa dhalika fi tadhihiha nanone anga mu kuba twakoresha amazi birahagije kuba umuntu ashobora kuba yakoresha amazi y'imigezi cyangwa se amazi y'imvura cyangwa se amazi yo kuri robine yavomye birahagije ahangaha umuntu ashobora kuvuga ati se amazi umuntu ashobora kuba yakoresha ni ayahe na amazi yose umuntu yakoresha apfa kuba gusa afite isuku amazi yo muri Nyabarongo mu gihe wayabona ushobora kuyasuka aho hantu hakaba hagize isuku cyangwa se amazi y'imvura ushobora kuba wayahasuka cyangwa se amazi yo kuri robine nanone nayo ushobora kuba yakoresha mu buryo bwo gukora isuku ahantu hari umwanda wa in kanat in najasatu ala ghayri al awd wa ma ttasara biha fa in kanat min kalbin aw khinzirin wa ma tawallada minhuma fa tatuhiruha bi sab'in ghasalat hakaza indi mas'ala anga twa turi kuri mas'ala mathalan mu gihe umwanda uri hejuru yigitaka
cyangwa se minal hiton cyangwa se ibindi bikikije aho hantu ahanga noneho haje indi masala mugiye umwanda noneho wabari ingurube cyangwa se imbwa nkuko byaje muri hadithi imwe imana muhammad صلى الله عليه وسلم إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا أو أولاهن بالتراب رواه الإمام مسلم ملي حديث يا إمام مسلم تو محمد صلى الله عليه وسلم أتدريك إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم إجيه وإمغا إذا رغتا إتيومبو تومي مريمبي فليغسله سبعا Mbere na mbere icyo cyumbo azacyoze inshuro zigeze muri zirindwi ulahunna biturab inshuro imwe muri izo ngizo igomba kuba ari igitaka abamenyi bagende kuri hadisi imwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam babona yuko mu gihe icyangije icyo gikoresho cyabarimbwa cyangwa se ingurube umuntu agomba koza inshuro zirindwi ariko kuri iyi masala ijyanye n'ingurube ikhtalafa al-ulama abamenyi baratandukanye ese iyo ingurube yarigase icyombo cyangwa se isahani yozwa inshuro zirindwi abamenyi bagaragaje yuko ni nayo mvugo ifite imbaraga yuko icyombo cyozwa inshuro imwe n'ukundi ibindi byombo nabyo bishobora kuba byakozwa usibye gusa ku rukumbi iyo ari imbwa icyombo cyozwa inshuro zirindwi ariko imwe muri izo zirindwi ikaba ari iki ari igitaka impamvu abamenyi bamwe bagendeye kuri kiyasi igaragaza yuko imbwa n'ingurube byose ari bimwe bagendeye kuri hadisi imwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam babona yuko mu gihe imbwa ishobora kuba idafite ubukana nk'ubw'ingurube ese kubera iki ingurube yakozwa inshuro imwe ariko abangaba nta dalili bafite iri sarahatan cyangwa se igaragara nka ba bandi bagaragaje yuko icyombo cyozwa inshuro imwe n'ukuntu ikindi cyombo cyangwa se ikindi kintu cya najyasa gishobora kuba cyakozwa ahangaha ariko gusa ikigaragara iyo arimbwa ikaba ariyo yarigase icyombo cyangwa se icyo gikoresho igikoresho cyozwa inshuro zirindwi iyo tuvuga koza inshuro zirindwi ni ugusuka amazi inshuro imwe ukoza inshuro ebyiri ukoza inshuro ya gatatu ugashyiramo agacanga cyangwa se ivumbi cyangwa se igitaka gutyo gutyo kugeza ku nshuro zirindwi nk'uko umutwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabigaragaje muri hadisi wa hadha al-hukmu 'amun fil ina'i wa ghayrihi ka thiyabi wal furushi iri tegeko rijyanye no koza igikoresho inshuro zirindwi ni 'am kireba ibikoresho bindi byose yaba n'umwambaro uko umuntu agomba koza nawo agomba koza inshuro zirindwi mu gihe waramuka urigaswe n'imbwa cyangwa se aya macambwe yimbwa وإن كانت نجاسة غير كلب أو خنزير كالبول والغائط والدم ونحوها فإنها تغسل بالماء مع الفرك أهنغاها مجيه نونه هم عند جانبا سي إتاني شجي كوريشو جابا كتاري إنغروبي جانبا سي إمغا مرجرو كالبول نينهاري والغائط جانبا سي أمازرانوتي والدم جانبا سي أمارسو ونحوها لتسني بيندي فإنها تغسل بالماء مع الفرك أهنغاها أمونو يوزا إجي كوريشوكي أكوريشيشي أمازي إنشرو إمني ألي كنانو نيني بجيزا يوكو أتسيرا إتو جومبو جانبا سي إتو جي كوريشو حتى تزول فلا يبقى لها عين ولا لون كجيرانغو اثر cyangwa se ibara cyangwa se umwanda uveho hari umuntu ashobora gusuka amazi ariko steep cyangwa se umwanda ukagiha hanze ariko mu gihe bari wa mwanda ukomeye cyane kuburyo ushobora kuba wafata ku gikoresho cyangwa se ku mwambaro ni byiza yuko haba kugira gute gutsira cyangwa se munagakora igikorwa cyo kumesa uwo mwambaro cyangwa se icyo gikoresho akagisukuza isabuni cyangwa se ibindi bikoresho bikoreshwa mu gusukura kugira ngo avaneho atha cyangwa se ibara cyangwa se nk'ikintu kiyometse cy'umwanda gishobora kuba cyakwiyomeka kuri icyo gikoresho فالمغسولات على ثلاثة أنواع عنك بجد تجير أنه اليوم إبجوزوا بمبيتش بتاك فالمغسولات على ثلاثة أنواع إبجوزوا
biri mu bice bitatu annaw al awwal ubwoko bwa mbere bw'ibyozwa ma yumkinu asruhu mithlu thawbi fala budda min asrihi hari ibyozwa mu gihe byagiyeho umwanda bishobora kuba byakamurwa ku buryo athar ndetse n'amazi y'umwanda abivamo nk'umwambaro umwambaro wawe bawunyayeho wusutseho amazi mu gihe bishoboka yuko wanawukamura kiriya gihe ni byiza iki ni ikintu cya mbere ni ubwoko bwa mbere bw'ibyozwa hari imyambaro cyangwa se matela cyangwa se ibindi bintu byose bishobora kuba byakamurwa ibi iyo bishobotse ni uko umwemeramana iyo amaze kubyoza mu gihe byaba biriho umwanda ni byiza yuko yabikamura hanyuma akabishyira ku zuba annahu athani ubwoko bwa kabiri bw'ibyozwa ma la yumkinu asru hari bya bindi bidashobora kuba byakamurwa wa yumkinu taqlibuhu kaljuludi wa nahwiha ariko bikaba bishoboka yuko umuntu ashobora kuba yabisukura akoresheje izuba nk'impu nk'ukuntu mutuye muhammad sallam yavuze muri hadisi ayyuma dihabun dubiha faqad tahura mutuye muhammad sallam yagaragaje yuko uruhu igihe rwashyizwe ku zuba rukazana rya bara ridasanzwe faqad tahura kiriya gihe ruba rwasukurutse cyangwa se ruba rufite isuku aha ngaha batanze urugero muri bya bindi bidashobora kuba byakamurwa mu gihe byaramuka bigiyeho umwanda kiriya gihe bishyirwa ku zuba batanga urugero nk'uruhu rw'inyamaswa uruhu rw'inyamaswa kugira ngo rugire isuku kiriya gihe rushyirwa ku zuba fala budda min taqlibihi ni ngombwa yuko rushyirwa ku zuba rukagenda ruhindaguruzwa cyangwa se bakaruhindaguza cyangwa se bakaruhindukiriza mu gisate cyangwa se mu gice cyaba kitagezweho n'izuba annahu tharith ubwoko bwa gatatu mu bikoresho mu gihe byagiye umwanda bishobora kuba byasukurwa ma la yumkinu asruhu wala taqlibuhu fala budda min daqqihi wa tathqilihi hari bya bindi noneho biri hagati no hagati ntabwo ushobora kuba wabikamura nta nubwo ushobora kuba wagira gute wabigenda ubihindagura ubihindukiriza ku zuba kugira ngo byume cyangwa se kugira ngo ubisukure kiriya gihe umuntu akoresha mu buryo busa nk'aho buremereye mu gihe bushoboka kuba yashyira muri mashini cyangwa se muri mashini cyangwa se yatsira agashaka ikiroso cyangwa se ikindi kintu cyose yakubishaho kugira ngo umwanda ugende cyangwa se kugira ngo wa mwanda uveho wa in khafiya mawdi'u najasatin fi badanin aw thawbin aw buq'atin saghiratin ka musalla saghirin wajaba ghaslu ma mahtamala wujudu najasati fihi nanone igihe umwanda ushobora kuba wajya mu kintu cyihishe umwambaro cyangwa se matela ushobora kuba ufite matela nini cyane ariko nanone kuyoza bikaba utari bumenye neza ahantu umwanda uri kiriya gihe nanone umuntu ashyiramo umuhate mu koza aho hantu iyo ari umwambaro arawoza hari umwambaro ushobora kuba uremereye cyane ku buryo umwanda wajyamo ntubone kiriya gihe umwambaro urozwa ariko nanone wa illam yadri fi ayi jihatin minhu ghasalahu jami'ahu ariko mu gihe ashobora kuba atazi noneho wa mwanda wagiye he kiriya gihe agomba koza icyo gikoresho cyose muri rusange ariko mu gihe aba ari umwambaro azi neza ahantu uwo mwanda uri kiriya gihe yoza gusa ahantu hari umwanda wa yakfi fi tatuhiri bawli lghulami alladhi lam yakul at'ama rashuhu bilmahi aha ngaha haje indi masala mu gihe noneho ari inkari z'umwana w'umuhungu muto utari watangira kurya masala uteruye umwana muto w'umuhungu utari watangira kurya arakunyariye ese koko mu y'inkari ze ni izihe aha ngaha batugira yuko umuntu anyanyagirizaho utuzi gusa uyu nguyu ntabwo ameze masala umwana muto utari watangira kurya anyaye ku mwambaro ariko ni umwana w'umuhungu al-ghulam ni umwana w'umuhungu nk'uko byaje muri hadisi n'umwimana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya umu qaysin annaha atat bi ibni laha saghirin lam yakulu ta'ami ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
هرمدامو أم ميجيزي قوزة فمتو محمد صلى الله عليه وسلم ويتبقى أم قيس أزا نمانا ويقامتومي ومانا أزا كنيارا أي براتا راتانجرا كوريا نتو محمد صلى الله عليه وسلم فبال على ثوبه أن يرقنا برون إيمان محمد صلى الله عليه وسلم فدعا بماه نتو محمد صلى الله عليه وسلم أتمزه أمازي فنضحه حيوان نتو محمد صلى الله عليه وسلم أي نجيزه أمازي ولم يغسله نتو محمد صلى الله عليه وسلم أبو يجيزي يوزها دمانا يعني متفق عليه لحديث الصحيح ياتينا بخاري ومسلم مري حديث يا أم قيس كونكم أهانغها يوكو إنهاري زمانا متو وتري واتانجرا كوريا أريكم أنا ومهونغو تراجيه مجيه رمكا كنياريه كنيانجيزه ودوز aikaro umwana w'umukobwa yero umwana w'umukobwa uramesa no tandukano bi hagati umwana w'umuhungu n'umwana w'umukobwa mugi batari batangira kurya yero umwana w'umuhungu inkarize ntabwo umuntu amesa ahoza guye ahubwo anyangiriza ko kutuzi aikaro umwana w'umukobwa nitegeko yuko amesa ariko nanone anga wa in kana yaqulu at'ama li shahwatin ariko umwana w'umuhungu noneho yatangiye kurya ibiryo iki gihe fabauluhu mithlu bauli kabiri inkarize nazo zifatwa nk'inkari z'umuntu mukuru iyo yari umwana watangiye kurya atangiye kurya kiriya gihe iyo akunyariye umwambaro urawuza ariko mu gihe atari yatangira kurya kiriya gihe ntabwo uwuza niko kuntu bari kutubwira وكذا بول الأنثى الصغير مثل بول الكبير نانوني او انهاري زمانا متو مكوغا نازو زميزين انهاري زمان مكورو يو اكنياي يتراجيه ومساء هانو يانياي وفي جميع هذه الأحوال يغسل كغسل سائر النجاسات نانوني انغا تجرايوكو ابي مرامانا مجبارا مكبير سانزمري حالي ايو كوريشو تانغا سيهو بانياي باقومبا كوهوزا مكونو izindi najasa cyangwa se indi myanda yozwa cyangwa se isukurwa fa najasatu ala thalathati anwa' anga nanu ni bajye kutubwira ibice bya najasa najasa zigabanyijemo ibice bitatu najasatun mughalladhatun hari najasatun mughalladha ni najasatul kalbi wa nahwi ni najasa yimba iyo imbwa yarigasa igikoresho kiragihe yitwa najasatun mughalladha ni najasa isaba yuko icyo gikoresho kigomba kozwa inshuro zirindwi bitandukanye n'izindi najasa inkari umuntu yoza bisanzwe ariko yarimbwa kiragihe agomba koza icyo gikoresho cyangwa se umwambaro inshuro zirindwi wa najasatun mukhaffafa hari indi najasa isa nkaho yoroheje iyo ihagije kwa umuntu yagira gute yanyanyagizaho gusa utuzi najasatul ghulami alladhi la yakulu ta'ama ni najasa cyangwa se n'umwanda cyangwa se n'inkari z'umwana n'inkari ahanga n'inkari z'umwana w'umuhungu utari watangira kurya wa najasatun baina dhalika wa hiya baqiyatun najasati hanyuma hakaba indi najasa iri hagati y'ibingibi akaba ari najasa yindi isanzwe kiragihe birahagije kuba umwemeramana yakuza icyo gikoresho inshuro imwe cyangwa se yasukura aho hantu inshuro imwe wayajibu an na'rifa ma huwa tahirun wa ma huwa najsun min arwathi wa abwali alhayawanat hakaza indi masala ahanga nanone ahanga tujye kwiga noneho mu nyamaswa ese inyamaswa ni izihe zishobora kuba zisukuye cyangwa se ibi bikomokaho byaba bisukuye yaba inkari cyangwa se amaganga urugero amaganga y'ingamiya cyangwa se amaganga y'ingamiya cyangwa se n'ibindi mu nyamaswa ese ni byari byitwa yuko bifite isuku ni na byari byitwa yuko bidafite isuku fama kana yahillu aklu lahmihi minha فبوله وروثه طاهر عنغا مساله امبري ibi nyamaswa turya ihene inka ingamia inkoko kiragihe amaganga yazo cyangwa se amase kiragiye cyangwa se amatoku nkoko kiragihe iyo biguye ku mwambaro kiragihe ntabwo yitwa najasa kora ko birari
ntabwo dushobora kuba turya ibintu by'iki bifite na cyangwa se bidasukuye nk'uko mbyaje muri hadisi nwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yategetse bamwe mu bantu baje bamugana bari barwaye abategeka yuko bagomba kujya kureba abashumba bari baragiye ingamiya z'abasilamu yuko bagomba kujya banywa amaganga y'ingamiya bakayavanga n'iki bakavanga n'amata yayo bigaragaza yuko aha ngaha iyo biza kuba ari najisi cyangwa se iyo za kuba amaganga y'ingamiya cyangwa se y'ihene cyangwa se y'inka ari najisi mutuye muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ntabwo yari kubategeka yuko bagomba kuyanywa aha ngaha tukumvamo yuko ibiribwa cyangwa se inyamaswa turya cyangwa se amatungo turya tworora kiriya gihe ntabwo amaganga yazo ari iki ari umwanda nk'uko numve muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yabigaragaje fadalla ala taharati bawliha lianna an-najsi la yubahu at-tadawi bihi wa shurbihi angaha abamenye impamvu bagendeye mu kugaragaza yuko amaganga y'ingamiya atari najsi nuko mutuye muhammadin sallallahu alayhi wa sallama iyo biza kuba ari najsi ntabwo yari gutegeka abemera mana cyangwa se abantu yuko bayanywa kubera yuko allah subhanahu wa ta'ala ntabwo yigeze aduha yuko umuti wacu wakomoka mu bintu by'umwanda cyangwa se mu bintu bya haramu اللهم أكبر اللهم أكبر الله أكبر اللهم أكبر indi masala bari kutubwira ngaha wa yajibu an na'rifa ma huwa tahirun wa ma huwa najsu min arwathi wa abwalil hayawanat tujye kurebera hamwe noneho ese mu nyamaswa kuri bya bindi bisohora nk'umwanda ese ni ibihe biba bifite isuku ese ni na bihe biba bidafite isuku mu mase yazo cyangwa se mu maganga yazo fama kana yahillu aklu lahmihi minha fa bawluhu wa rawtuhu tahir angaha inyamaswa ziribwa kalibili ingamiya walbaqari cyangwa se inka walghanami cyangwa se ihene wanahwiha ndetse n'ibindi inyoni imbata inkoko ibingibi ibizikomokaho haba amase cyangwa se amaganga iyo yaguye ku mwambaro kiriya gihe ntabwo umwambaro uba ufite najisi cyangwa se umwanda kubera yuko izi nyamaswa turazirya ni anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama kubera ko mutuye muhammad sallallahu alayhi wa sallama amara al-muraniyina an yalhaqu bi ibili sadaqa فيشرب من أبوالها وألبانها متفق عليه متى محمد صلى الله عليه وسلم حريتين لجبان بيجي سيكوزا فمتومي بمجرى يوكو بارغواي متومي أرانيشي أبا تجيكا يوكو بغومبا كجا كريبا أبا شومبا بارا جراغا إنغاميا زبا سيرامو يوكو بغومبا كوباها أمانتا يازو إنغاميا بكفانغامو نيجينا مدانغا يازو بكامو نموتي anga tukunga muri hadisi mwimana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yuko amaganga yingamia atari najisi cyangwa se atari iki atari umwanda fadalla ala taharati bawliha ayi hadisi katwereka yuko amaganga yingamia ndetse kimwe n'inka cyangwa se ihene ndetse n'izindi nyamaswa tworoye mu rugo turya
بتريتي بتري نجسي لأن النجسي لا يباح التداوي به وشربه ولكو الله سبحانه وتعالى يتوشيش وتوافيفو زئب الجناجاسة جنب سيدي من الجمعة فإن قيل إنما أبيح للضرورة عرف هل من الشعر كفقتي إمام فمت محمد صلى الله عليه وسلم يتجد سبالي أبانا كبابان وأمغان ينغميا بكفان هم نمتا جري ما في الضرورة تنوسي أمغورة كيندي قلنا ويوي أسوز غيوكو لم يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بغسل أثر إذا أرادوا الصلاة عند أسوز غيوكم محمد صلى الله عليه وسلم نهو يجيزي أباتيجيكا تنوسي تيجيكا أبانو yuko basukura imyambaro yabo mu gihe yaramuka iguyeho iki amaganga y'ingamiya ini dalili igaragaza yuko iyo biza kuba ari nakisi cyangwa se amaganga y'ingamiya yo aza kuba ari nakisi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yari gutegeka bemera mana yuko bagomba kujya basukura imyambaro yabo iyi hadisi katwereka yuko biyemewe cyangwa se ari halali mu gihe inyamaswa turya amaganga cyangwa se ibikomokaho amase mu gihe warambuka yakandagiyemo cyangwa se yakuba ku mwambaro kira gihe umwambaro wabo ntabwo uba wangiritse ufite isuku والصحيح هنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قبل أن يبني المسجد يصلي في مرابض الغنم نون عندي دليل أنها متى محمد صلى الله عليه وسلم بريك يبقى المسجد yajyaga asarira mu kiraro cy'iki kingamiye mu kiraro cy'ihene mutume Muhammad sallam yajyaga asara mu kiraro cy'ihene wa amara bisolati fiha ndetse anategeka abasilamu mu gihe n'ahandi hantu bafite ho gusarira yuko bahasarira kandi twese turabizi yuko mu kiraro cy'ihene hari ihene zihanyara hari inka zihanyara kirageza kuba amaganga yazo ari nakisi mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ntabwo ari kujya ahasarira ndetse nta n'ubwo ari kujya ategeka abantu guhasarira izi dalili ebyiri zikatwereka yuko inka ihene ingamiya inyoni ndetse n'imbata inkoko kira gihe amaganga cyangwa se amase cyangwa se ibindi mu gihe byaramuka biguye ku mwambaro cyangwa se kumwemeramana kira gihe ntabwo umwambaro we uba wataye isuku wahiya la shakka tabawulu fiha قال شيخ الإسلام ابن تيمية الأصل في الأوراث الطهارة إلا ما استثنيا ابن إمام شيخ الإسلام ابن تيمية وأجرى زيوك أمسي نا تبزو أفيت إسوكو وسيد جابيندي بأجرى زيوك بفيت أمي هايكو إني مسألة يامبري مبجاني نبكموكا كنيماسكو المسألة كبيرة وصور ما يؤكل لحمه طاهر وهو بقية طعامه وشرابه هكذا هذه المسألة اسمه جيه إذا نما أسفانو نوتبا فوزي إنغاليا إهيني إنغوكو جانغوسي إنهاما مجيزة لمكزين ويكمانز أرامازي أسيغارا Yesu murashaka kwa yakoresha mu gufata udu nam mugiye azara mu kazi nwe kumazi ari amazi abafite isuku nibyo bashaka kutubyira ngaha ndetse n'inyamaswa ziribwa mugiye azara mu kazi nwe kumazi dukoresha ari amazi abafite isuku inkoko iraje nwe kumazi urugiye gutawaza cyangwa se inka kiragiye ntago ari ngombwa yuko wamena ari amazi ari amazi ushobora kuyakoresha ari amazi abafite isuku wasukuru lhirati tahirun nanone ahangaha amazi yasigaye yanyweho ni iki ni pusi afite isuku ahangaha niyo mpamvu wongemo aka kantu icya mbere ni inyamaswa turya ariko ipusi ntabwo twemerewe kuyirya ariko nanone akatubwira ngo wasukuru lhirati tahir ndetse n'amazi yanyweho ni iki ni pusi kiragihe abafite isuku tugende kuri hadisi ya Qatada yinwe imana Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam aho yavuze ngo innaha laysat binafsi ipusi ntabwo ari najisi ntabwo ari iki ari najisi innaha min atawafina alaykum wa tawafat ni amwe mu matungo cyangwa se mu nyamaswa zibana namwe rawahu tirmidhi wa ghayru ni hadisi yaje mu kitabu imamu at-tirmidhi ndetse n'abandi ni hadisi kaba itwigisha yuko ipusi ntabwo ari najisi
tosi turazitunze mu ngo zacu ipusi ya kwa yangwa ku mazi ugiye gukoresha cyangwa se ugiye gusukuza ibikoresho kiragiye ari amazi nta kibazo aba afite وما عدا الهرة وما ألحق بها مما لا يقال لحمه فروه وبوله وصقره نجس ibitari ibindi bitwavuze bitaribwa kiragihe iyo byanywe ku mazi cyangwa se amaganga yazo cyangwa se iyindi myanda yazo kiragihe iyo yaguye ku myambaro yacu ni nagisi mathalan ingurube ntabwo twemere kurya ingurube ingurube uramutse inyweye ku mazi wari ugiye gukoresha kiragihe yari amazi uramena ntabwo aba afite isuku ari amazi uramena ntabwo aba afite iki afite isuku bivuga ati inyamaswa tutarya mu gihe zaramuka zinyweye ku mazi tugiye gukoresha kiragihe amazi turayasuka ntabwo tuyakoresha ni kimwe n'imbwa imbwa nayo iramutse inyweye ku mazi kiragihe ari amazi aramenywa cyangwa se ntabwo akoreshwa ni kimwe n'iki n'inkari z'imbwa iyo zaguye ku mwambaro kiragihe umwambaro uba ugomba kugira gute kumeshwa ayuha muslim alayka an tahtamma bitaharati ظاهرا وباطنا باطنا بالتوحيد والإخلاص لله في القول والعمل وظاهرا بالطهارة من الحدث والأنجس أهنغاها شيه يسوجي جتاوكي أتجرنا يوكو أمي رمانا أقوم بقوي تقوي سوكو يابا إسوكو إمبي جانوسي إسوكو إنما إسوكو إمبي أهنغاني توحيد أقوم بقوتباني كان الله سبحانه وتعالى وكجا إخلاصي ndetse n'isuku y'inyuma gusukura imyambaro yabo ndetse n'ahantu bagiye gukorera iswala wafaqa Allahu al-jami'a bima yuhibbuhu wa yardahu min al-qawli wal-amali sheyarangije asome iduwa abantu bose bazakurikira idarsa ndetse n'abandi bazayisakaza ku bandi yuko Allah subhanahu wa ta'ala yabaha at-tawfiq akaba arangaha dusoreje uyu muryango wacu ujyanye na babun fi ahkami izalati najasa umuryango ujyanye no gusukura ahantu cyangwa se kuvanaho umwanda ku myambaro ndetse n'ahantu tugiye gusarira ndetse no ku mubiri imana nidufasha inshallah ndabona amasaha acyahari menshi mbari ibibazo abantu babaza ndabona tugifite hafi iminota mirongo itatu ubona aramutse bafite ibibazo insha Allah babaza tukaba dusigaranye umuryango umwe babun fi ahkami al-hayd wa nifasi hanyuma tukazatangira kitabu swala igitabu kitubwira ku bijyanye n'iki iswala ubundi mbere y'uko abantu biga iswala babanza kwiga tahara ese ni gute umuntu agomba kwisukura mbere yo kwinjira mu iswala ni ibihe bikorwa umuntu agomba gukora ni gute umuntu agomba kuba ameze kugira ngo atangire iswala cyangwa se ibada nyamwe abamenyi benshi iyo bagiye kwandika ibitabo bya fiqhi babanziriza kuri kitabu tahara ni igitabo kivuga ku bijyanye n'iki ku bijyanye n'isuku ndetse n'isukura tukaba dusigaje umuryango umwe mu gitabo cyacu cyari gifite imiryango ingahe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 imiryango 13 insha Allah ubwo nimba nta kibazo twasoza twereka abantu bagakora izindi gahunda zabo 8